Urugero rwahatewe ibiti gakondo byifashishwaga mu buvuzi ndetse no gukoramo ibikoresho birimo isekuru ndetse n'imuvure ni mu murenge wa Muhazi mu karere ka Rwamagana mu mudugudu wa Gasharu ku nkengero za Muhazi. Shumbusho Yohani kimwe na bagenzi be bazi neza hataraterwa ibiti gakondo bahamya ko nyuma yo kuhatera ibi biti isura yaho yahise ihinduka. Hari ubutayu butagira igiti ubona ko hari igiti kimwe kigiye kiba hirya no hino ariko byabaye akarusho hamaze kuba ibiti bimeze bityabaye ishyamba rimeze bitya twabonye bimeze neza cyane ko ari ibidukikije ari byo bituma tugira bikaturinda imiyaga bikaturinda ikindi kintu cyose cyaba kibi kandi tukabona n'ibyo biti nyine by'imiti wawe ufite uburwayi akaba yaza akajya asobomaho akagenda kwivura hari ahantu h'ishyamba ry'imihengeri mbega ari ahantu habi cyane ubona nta muntu yagera ariko urabona ukuntu abantu baraza ibintu bityo bakabireba uyo si ibyo mihengeri hari ahantu basanzwe ari ahantu baragira barahageze nk'amafamu y'inka baragiramo. Mu kwizihiza imyaka itanu Rwanda Wildlife Conservation Association imaze ibungabunga inatera ibiti gakondo uyu ni umwe mu musaruro w'ibiti byatewe mu karere ka Rwamagana. Cecile Kayitanyirwa ni Habitat Restoration Manager muri Rwanda Wildlife Conservation Association. Impamvu twibanda ku biti gakondo ni kubera ko ibiti gakondo biri kugenda bicika turagira ngo byongere bigaruka kugira ngo n'umwana wawe cyangwa se umwuzukuru wawe azabone igiti nk'icyo nawe wabashije kubona. Ikindi cya kabiri ni uko ibiti gakondo bifite umumaro yaba ku nyamaswa zikaba zabibamo cyangwa se zikaba zabirya ndetse no ku baturage bikaba byavamo imiti cyangwa se n'ibindi bintu kurusha bya biti byaturutse hanze. Ku ruhande rwa Minisiteri y'ibidukikije Beatrice Kiza umuyobozi mukuru muri iyi minisiteri ushinzwe ibidukikije n'imihindagurikire y'ibihe arasaba buri wese gutera ibiti gakondo kuko hari aho ugenda usanga imbuga irimo ubusa kandi hagakwiye kuba hateyemo igiti. Umuturage rero ku giti cye asabwa iki tuba dufite ahantu bajye binariza ibiti ahantu hatandukanye umuturage asabwa icyo yatera cyose yatera igiti cy'imbuto yatera ibiti bitandukanye ariko nibura imbuga ntibiri mu busa hari ahantu usanga mu ngo ugasanga umuntu afite ahantu hanini ariko akahakubura akahakesha ariko nta n'igiti na kimwe kirimo rero icyo twasaba abaturage ni ugushishikarira gutera ibiti gakondo ibiti bitandukanye yewe ashobora no gutera umuravumba ukamufasha ukaba w'umuti mu rugo ariko ibyo byose ni ibintu twashishikariza abantu kugira ngo bumve ko iyo uteye igiti uba wiyunguye ibintu byinshi. Muri rusange Rwanda Wildlife Conservation Association mu kwizihiza imyaka itanu bamaze batera banabungabunga ibiti gakondo ibiti 75,000 biri mu moko asaga 40 nibyo byatewe ngo kandi urugendo rukaba rugikomeje kuko ibyo biti bimaze imyaka itanu ariko bigenda bibyara n'ibindi. Umuhoza Honoré, Flash TV,